Rayon Sports. Ngiye kubasura shuti bakunzi ba Rayon yacu TV aho muherereye hose, nizere ko mumeze neza by'umwihariko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport aho muherereye, yaba abari mu gihugu yaba abari hanze yacyo, ndizere ko mumeze neza. Kuri uyu munsi turaza kuganira kuri byinshi, by'umwihariko turaza kuganira ku makuru avugwa mu ikipe yacu ya Rayon Sport. Kernsi nkuko yakomeje kugenda abivuga ati rwose ati utazishyura itike ya bitatu nzagira unyishyire kuri bitanu. Kuri ubu yayizamuye itike ya bitatu yashyize kuri bitanu, itike ya birindwi yayishyize ku bihumbi icumi. Nkuko bikomeza kugenda bigaragara ukanze akanyenyeri icyenda gatatu icyenda abareyo bati rwose aho ngaho uri kwikirigita. Ni byinshi bikomeza kugenda bivuga, cyane cyane nyine kuri uyu mugabo Kenzi wakomeje kugenda avuga amagambo menshi nyine aterana amagambo menshi n'abareyo. Aho uyu mugabo yavuze ati ko mukomeza kugenda muvuga ngo ndavuga cyane muyobeka nanjye utabariza ikipe yanyu, abareyo bati uyitabariza uri inde se, ujye ubura gutabariza agasogi ngo uratabariza Rayon Sport. Ni byinshi cyane tubikomeza kugenda tugarukaho rero kuri iyi match igomba guhuza ikipe ya Sport n'ikipe ya Gasogi United. Ni kuri uyu wa gatanu ku isaha y'isaa moya kuri stade ya Kigali i Nyamirambo. Si ibyo gusa ariko tubuze gukomeza kugenda tuganira, turaza kureba uwitwa Jean Paul Nkurunziza yaje gusezera ku buvugizi bw'ikipe ya Rayon Sport. Abakomeje kugenda bavuga kumusimbura kuri ubu buvugizi ni benshi, gusa kandi icyo wamenya ni uko uwitwa Faustino cyangwa se Faustin Mugenzi yaje guhabwa ikaze mu muryango wa Gikundiro. Nkuko bikomeza kugenda bitangazwa nibatangaza mu minsi mike rwose, Faustino mukomeje kugenda mumubona muri Rayon Sport nawe. Gusa bitavuze ko n'ubundi atarumureyo, oya n'ubundi yarumureyo, ariko nyine agiye kugira none inshingano mu ikipe ya Rayon Sport. Turakomeza kugenda tuganira byinshi bikomeza kugenda bivugwa muri ikipe ya Rayon Sport ifite abakinnyi 30 kuri ubu ngubu, rero ikikomeza kugenda kivugwa sorry ifite abakinnyi 30 n'umwe ikikomeza kugenda kivugwa nuko ikipe ya Rayon Sport igomba gusigaranamo abakinnyi 25 abandi ikabatiza. Gusa bamwe mu bakinnyi ikipe ya Rayon Sport yashyize hanze ko igomba gutiza ngo bo ntabwo bari kubikozwa. Tuyishimire duhese umugana mfura urugamba rwaje rwa yani byinshi dukomeza kugenda tuganiraho rero. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe ukareba hejuru ahantu hari akazogera ugakandaho, ubundi uko dushyize ikiganiro ukajya ubasha guhita udukurikirana mu bambere. Aho ni ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport. Ubaye utari umukunzi w'ikipe ya Rayon Sport nakubwira ngo nta nzoga y'inyamunyo, na subscribe yawe ikeneye hano, yewe na views yawe ikenewe hano. Nibuka ya mateka uru ni urubuga rw'abafana b'ikipe ya Rayon Sport. Mbibutse ko ntabwo ari Rayon Sport TV, ntabwo ari urubuga ruri official w'ikipe ya Rayon Sport. Uru ni urubuga rw'abafana b'ikipe ya Rayon Sport yitwa Rayon yacu TV. Ururu n'umwe amasumbu ko ari igisere dogora bega mitara bayobora amajyepfo na polisi y'igihugu. Ya ngayo nguko rero ibikomeza kugenda bivugwa mu ikipe yacu ya Rayon Sport. Ariko kandi reka nibutse we mukunzi w'ikipe ya Rayon Sport utazabasha kugera kuri stade ya Kigali i Nyamirambo rwose ku munsi w'ejo, ushobora gukanda akanyenyeri 72 ayo wari kwinjirira ukagira gutya rwose ugafasha ikipe yawe ya Rayon Sport, ubundi nayo rwose igakomeza kugenda irushaho kugenda itera imbere. Reka duhere kuri iyi match igomba guhuza ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya Gasogi United. Ni match igomba kuzaba ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa moya kuri stade ya Kigali i Nyamirambo. Iyi match itike yari bitatu ahasanzwe, hamwe hakurya nyine kuri ubu ngubu rero itike yamaze kuba bitanu. Nkuko Kenzi yakomeje kugenda bitangaza ati nyuma yo kuwa kabiri itike izaba yazamutse, kuri ubu rero yayizamuye. Kuri ubu itike ni 5000 ariko kandi nabuze mbona abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport avuga ati koko ati Kenzi koko urashaka kubona ubwambure bwa stade regionale.
ati Ken si wowe ukomeza kugenda uvuga amagambo menshi ati kugira ngo uhuruze abakunzi b'umupira w'amaguru nyine baze kureba iyi match bari bambwiye ati umuntu tuzaza atari ko nukomeza kugenda nyine uvuga amagambo adahwitse ati rwose ntago tuzaza nawe ati ebana ati kabisa ati njyewe nti ntago ndi kuvuga amagambo kugira ngo muzakunde muze mumpa amafaranga ati kuko murabizi ni ikipe yanyu imeze nabi ni njyewe muntu wa mbere uyihururiza uwo ni Ken si nyine umwe mu baprezida nyine bazwiho kuvuga cyane uyu mugabo rero kuri uyu wa gatanu araza kuba yakira ikipe ya Rayon Sports ku isaha y'isamoya ni match nahoze mbona abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports hirya no hino rwose bavuga bati muze twikandira akanyenyeri uyu mugabo tumureke ati n'uwundi amanota atatu ntayateze kudutwara nibyo nahoze mbona hirya no hino ku magurupe y'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bamwe bakomeza no kugenda rwose berekana ama screenshot bakomeza kugenda bikandira akanyenyeri bavuga bati ibyo kuri Stade de Kigali tuzaba tubimenya ati kandi icyo tuzi neza nuko ekipe yacu ya Rayon Sports igomba gutsinda ino match nibahusha nawe kanyama yayi na kanyande kwe ubwo rero nyine abakunzi b'ikipe ya Sport ikananye mbabwire ngo abatazashobora kugera kuri stade ya Kigali inyamirambo mukande akanyenyeri 72 urwego mukurikiza amabwiriza mukomeze kugenda mushyikira ikipe yanyu ya Rayon Sport nyuma y'umukino bazabone prime ndavuga igihe bazobatsinze ikipe ya Gasogi United prime izabashe kuboneka ekipe yacu izabimeze neza ubu nkuba n'ubutitsa nitwa jaga kwaya kandi nize imanza ni match y'ishyani rero akaba ariyo match izafungura umukino wa championnat nyuma yuko izindi match zizaba kuri uyu wa gatandatu ni mu gihe kandi ariko kuri uyu wa gatandatu ni ekipe ya PFC izaba iri gukinira kuri stade Inyamirambo ni mu gihe ekipe ya PFC izaba yakira ikipe ya Gadika urumvaho ni mu mukino mpuzamahanga ariko ahandi championi izakomeza ubwo byumvikane ko rero ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sports rwose umuntu utazabasha kugera kuri stade regionale nongere mbisubiremo rwose ushobora gukanda akanyenyeri 72 urwego ugakurikiza amabwiriza tugakomeza kugenda twishyigikirira ekipe yacu ya Rayon Sports niba kenisi yari yashyize ku 5000 avuga ati rwose ati muzame ibyo 5000 ubwo bayo ari umukunzi w'ikipe ya Rayon Sports ushaka kwishyigikira ariko umva nyine utazagira kuri stade babandi bavuga bati rwose ati njye 5000 byanjye ntako nabiha kenisi ubwo ubyumva gutyo nyine ushaka kandi akanyenyeri 72 ukaba wa ikipe ya Rayon Sports 3 nawe bindi ugasoma ka score abanywa kapanashi namwe mugakomeza kugenda mwinywera kapanashi ari nako kandi mukomeza kugenda mushyigikira ikipe yanyu ya Rayon Sports reka tuve kuri iyo match igomba guskipe ya Rayon Sports n'ikipe ya Gasogi United ariko tukiri kuri ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya Rayon Sports ivuga ko hari abakinnyi igomba gutiza bamwe yewe babanyamahanga bari muri ikipe ya Rayon Sports igomba gutiza barimo witwa Mbirizi Eric ndetse n'uwitwa Rafael Osarue ekipe ya Rayon Sports ngo ikaba ifite gahunda yo kuba yatiza aba bakinnyi ni mu gihe uyu Mbirizi Eric ikipe ya Rayon Sports ifite gahunda yo kumutiza i Musanze ariko yaravuga ati rwose njye ntago najya mu ntara ati rwose ati njyewe ndashaka kwigumira i Kigali kuri ubu ngubu rero ibiganiro bikaba birimbanyije hagati y'ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya AS de Kigali mu buryo uyu mukinnyi ashobora guhita Mbirizi Eric ashobora guhiterekeza mu ikipe ya AS de Kigali nawe akajya kwifatanya na Manishimwe Blaise n'abandi bakinnyi bari muri ikipe ya AS de Kigali barimo ba Jijia hari mu kibuga hagati ndababwiza kuri ikipe ya AS de Kigali iza bari ikipe ikomeye nubwo abantu benshi nyine bakomeza kugenda bayireba ngo nk'ikipe yabuze amafaranga yo kuba yagura abakinnyi ariko ikipe ya Sto Kigali ndabwiza ukuri iza bikomeye ubwo byumvikane ko n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye nka Rudasingwa Prince uyu nawe ashobora gutizwa ndetse na Pascal ndetse n'umwana bita Patrick aba nabo bashobora gutizwa bakaba bava muri ikipe ya Rayon Sports bakaba bakwerekeza mu yandi makipe agiye atandukanye
byumvikane ko rero n'ikipe ya Rayon Sports igomba gusigarana abakinnyi 25, byumvikane ko ni nako izabisize imyanya y'abakinnyi igomba kongeramo muri mikino yindi ya CAF Confederation Cup cyangwa se no muri phase retour, ubwo izabigarutse ekipe ya Rayon Sports ikaba yabasha kuba yakongeramo abandi bakinnyi, ubwo nyine ndavuga igihe abakinnyi nkomeje kugenda mvuga ruguru yaba yakomeje kugenda ibatiza. Andi makuru akomeza kugenda avugwa muri ikipe ya Rayon Sports ni umugabo bita Mugenzi Faustin ukorera Ishusho TV, kuri ubu ngubu rero akaba ari umwe mu bakinnyi akaba ari umwe mu banyamakuru bakomeje kugenda bavuga yuko ashobora kuza kuri Rayon Sports TV. Biravugwa ko uyu Faustin Mugenzi ashobora kujya kuri Rayon Sports TV akaba nawe yajya gufatanya n'abandi kujya yogeza imipira kuri Rayon Sports TV. Byumvikane ko iyi TV rwose nayo iri kugenda yiyubaka byo ku rwego rwo hejuru. Uyu Mugenzi Faustin rero hakaba n'amakuru akomeza kugenda avugwa yuko ashobora kuba ari umwe mu bari guhabwa amahirwe yo kuzasimbura uwitwa Jean Paul Nkunziza weguye ku buvugizi bw'ikipe ya Rayon Sports, aho ubuzima bwe agiye kukomereza muri Canada. Igikomeza kugenda kivugwa rero nuko uyu mugabo Faustin Mugenzi ashobora kuba ari umwe mu bari guhabwa amahirwe yo kuba yaba n'umwe mu bavugizi nyine b'ikipe ya Rayon Sports. Ekipe ya Rayon Sports ikaba ikomeje kugenda yiyubaka impande zose nk'uko bikomeza nyine kugenda bigaragara, akaba ari ikipe ya Rayon Sports yiyubatse mu kibuga nubwo nyine yungu itaranyurwa igikomeza kugenda yiyubaka. Gusa ni ikipe ya Rayon Sports biri kuvuga yuko nyuma y'uyu mwataka yazanye uyu mugadam, uyu akaba ari umukinnyi nyine twakomeje kugenda tugaruka mu Nyasudani, kuri ubu ikipe ya Rayon Sports ngo iracyashaka undi rutahizamu, nabwo kugeza kuri ubu ngubu nagira tuza mu kugura ba rutahizamu. Ati kuko barabizi kwitwa Musa Esenusimba mu kwezi kwa mbere agomba guhita yigendera akava muri ikipe ya Rayon Sports. Byumvikane ko uyu Musa Esenu asigaje igihe cy'amezi agera kuri abiri muri ikipe ya Rayon Sports. Bati rero igihe cy'amezi abiri uyu Musa Esenu asigaje muri ikipe ya Rayon Sports tugomba gushaka uzamusimbura. Ati ba rutahizamu babiri ntago bazaba bahagije, ubwo ndavuga Charles Barr ndetse n'uyu Etim Gadab, ati ntago bazaba bahagije, akaba ari umuvamvu rero ikipe ya Rayon Sports ikomeza kugenda ishaka abandi bakinnyi cyane cyane nyine kubirebana n'igice cy'ubusatirizi, dore ko ari na ikipe ya Rayon Sports ikomeza kugenda ivuga ko ifite ikibazo cyane cyane nyine mu birebana no kunyeganyeza inshundura. Ati rero tugomba gushaka ebana rutahizamu ku rwego rwo hejuru ku buryo uyu rutahizamu azaza nyine afatanya n'uyu munyasudan ndetse n'uyu mugande mu gutaha izamu, ku buryo tuzaba dufite ishusho nyinshi mu bataha izamu. Byumvikane ko n'ekipe ya Rayon Sports nyuma yo gukina imikino igera kuri itanu, n'ekipe ya Rayon Sports yanganyijemo imikino igera kuri itatu itsinda umwe itsindwa undi. N'ekipe ya Rayon Sports muri iyo mikino itanu yatsinye n'ekipe ya Vitalo, ekipe ya Rayon Sports ibasha kunganya n'ekipe ya Vitalo, n'ekipe ya Rayon Sports yatsinye n'ekipe ya Gorilla ibasha kunganya n'ekipe ya Gorilla, ariko n'ekipe ya Rayon Sports yatsinzwe n'ekipe ya Police yo muri Kenya, ariko ekipe ya Rayon Sports kandi mu wundi mukino nayiza gutsinda ekipe ya APR FC ku munsi w'ejo bundi ku cyumweru. Ekipe ya Rayon Sports yabashije kunganya n'ikipe ya El Merrek. Byumvikane ko mu mikino igera kuri itanu ekipe ya Rayon Sports yatsinzemo umukino umwe ari wo wa derby yatsinze ikipe ya APR FC, ekipe ya Rayon Sports kandi yaje gutsindwa n'ikipe ya Kenya Police indi mikino yose irayinganya. Kandi icyo wamenye nuko muri iyi mikino igera kuri itanu ekipe ya Rayon Sports yabashije gukina yatsinzemo ibitego bigera kuri bitandatu, kuko yatsinze ibitego bibiri ku ikipe ya Vitalo, itsinda igitego kimwe ku ikipe ya Gorilla, irangije inyagira ikipe ya APR FC ibitego bigera kuri bitatu. Byumvikane ko nubwo nyine navuga yuko wenda mu gice cy'abatahizamu bitaraza cyane kwibi cyane cyane ko ibitego icyatsinzwe na rutahizamu kugeza kuri ubu ngubu ari igitego ari ibitego bibiri icyatsinzwe na Rudasingwa, ni ibitego bitatu, hari igitego cyatsinzwe na Rudasingwa Prince, hari n'igitego cyatsinzwe n'uyu mukinnyi Musa Esenu ubwo ikipe ya Rayon Sports nyine yakinaga n'ikipe ya Gorilla. Ni mu gihe kandi ikipe ya Rayon Sports igitego kindi cyatsinzwe na Charles Parr, ibindi bitego bigera kuri bitatu ni ibyo abakinnyi bakina mu kibuga hagati.
Reka dushimire abakunzi ba Rayon yacu TV mu mwakomeje kugenda mutwereka ko turi kumwe gatanu kuri gatanu, mukomeze kugenda mukora subscribe, mukore no kukazogera, ariko kandi ushobora no gukora share ugasangiza abandi. Ninakushaka kujya muri comment ukandika igitekerezo cyawe mu biganiro bitatu tukazaba tugisoma. Ciao ciao.